kubasha. Data mwiza umenyera kose, dawe undebera ibyo ntabasha. Data usanga nkaseka iteka, ngwino uhumurize umuhanzi. Ndaje rwose ndaje ubu, isaha yanjye irampata, ubwonko bwanjye bwahize, umunsi ndumva wageze, ngo nshime kandi nsezere, inganje mwese mwaja. Umunsi nk'uyu dutaramye mu busitani bumeze uku, mucyo dushimire Rugira, wowe waturinze kugeza ubu, tukaba twizihiwe dutya, twese twese tumwenyura. Mfasha akakanya gato mfite ngo nshime kandi nsezere abarezi namwe bayobozi, kubw'umuhate n'ubupfura mwadutoje kugeza ubu. Umuyobozi Imana yagabiwe kuba umushumba w'iri shuri, inama zawe zuje intego zaduhinduye kuba ingenzi, amashyi menshi bayaguhe. Dosi wacu umuyobozi, ishimye Imana yakuduhaye umuco mwiza udacuramye wo kubiteka mu b'imbere, muhora mwiyimika muri twe, nituwucunga tudahuga uzadutunga n'ukuri. Ikinyarwanda tuzi ubu bicyusha umwimerere uhamye, twagitojwe n'umurezi mwiza ukunda umurimo we, Valentin wacu yubaka. Reka dushime Mesiye kubw'umuhate wahorana, inama nziza zidashira, Imana izamwembe pe. Hari sitani na Leonard. Hari sitani na Leonard. Muradukunda ndabihamya. Ariko intimba ishengura ni uko ngiyeho mutari, none Mana kawusabe ngwino uhumurize umuhanzi. Nshimye Mesi amasumuta kuko urukundo murerana, ariko kandi kambabazi. Inama zanyu zidashira, nk'ubu rwose ko mbasize murumva nzazihabwa nanjye. Banyeshuri mwese ndabasabye, twarabanye kandi neza, duhuje imigambi, duhuje imigenzo, dusangira twose dusenga Imana, ngaho Imana izaba.